none ikibazo hari abantu Imana ivugana nabo bagaheruka icyo gihe bavugana n'Imana, ariko ibihe byo gusenga bagahita babigabanya bagacogura ndi bakomeze gushiramo imbaraga ngo basenge babagara icyo bita isezerano. Ndakindi rero ngewe ko mbyumva ndakindi cyatuma isezerano ry'umuntu ridasohora nuko Imana ivugana nawe, ariko ndakomeze ngaribagarire ngarisengere. Ariko yakomeje kurisengera paka iby'Imana yamuvuzeho birasohora. Murakoze cyane, mushira imbaraga mu gusenga, iby'Imana yabavuganye namwe bizasohora. Dongo bashira imbaraga mu gusenga, yego, bihane cyane, bace bugufi cyane rwose, bongere bagirira Imana icyizere. Cyangwa se wenda nzakugira neza nzaguha amafaranga, cyangwa se hari ibintu nzakuko. Mbese isezerano ni ikintu Imana ivuga ku muntu ariko ikagikurikirana paka kigize gute kisohoye. Ariko iryo sezerano uko mbere twabivuze rikomeza kubagarirwa. Ikintu Imana yavuganye nawe ikakikubwira uri mu masengesho, unagomba kukirindisha imbaraga z'amasengesho kugira ngo ujya sezerano Imana ikuvuzeho rigire gute risohore. Isezerano rero ni ikintu kiba kizaza mu gihe kizaza, ariko wowe ukaba wari utakizi Imana ikakikubwiraho. Rero iryo ni isezerano Imana ibigiranye nawe. Ariko ikibazo hari ng'abakobwa Imana ibwira ngo nzabakorera ubukwe, bikarangira bahuye nk'umusore bahura agahita amusaba icyo bita ngo ni avanzi, nibyo twita sirekere reka tuhave. Ariko Kristo aravuze ngo wowe ngurikiranye ongera ubeho. Amen, amen. Rero naranezerewe cyane, numva ndishimye n'uyu mwanya n'amavuta mfite n'imbaraga ndi kumva mfite ngiva hariya numvisha hari izindi imbaraga. Bega buru ugomba guhanura. Ni nayo mpamvu bwiye abantu bari ahantu bazadukurikirana ngo uyu mwanya hari ibintu Yesu agiye kongera kubohora, kuko ageze ku musaraba hari ibyabohotse. N'ubundi rero hari ibintu Yesu agiye kongera kubohora mu kazi kawe, hari ibintu Yesu agiye kongera kubohora ku bakobwa, hari ibintu Yesu agiye kongera kubohora amadeni, abafite amadeni babona byarakomeye, naho muhumure Yesu agiye kuhabohora. Wabona ko ibintu bicitse, ukabona ko ibintu binaniranye bitewe n'imyaka umaze uri gusenga, ariko nguzaniye ijambo rivuga ngo Imana irakwibutse. Iri ni ijambo Imana ivuganye natwe. Imana ivuganye natwe muri iri jambo. Imana iranyibutse. Nawe unyumvise, kora ku mutima wawe ngo nanjye Imana iranyibutse. Imana irakwibutse mu bibazo wari ufite. Etaya manda sire kere tokere asika. Imana irakwibutse muri byo byari bikubabaje. Umaze iminsi wibaza ngo ubutabazi buzava he. Agasatsi wasokoje neza, ndabona rwose amavuta y'Imana kuriho. Bya bindi ngo Yesu yari yabitubwiye. Imana ishimwe. Amen. None abakunzi bacu bitegeke kuri ndi umukristo. Murakoze cyane, ugiye kumenyesha ibanga pastor. Oya, muri iyo gomba kubabwira ingingo z'ingenzi. Yego, murakoze cyane. Cyangwa ukabwira indego, ariko ukinjira muri surusi inyuma, ariko kabagenera kuri makeya. Imana ishimwe cyane. Abakunzi bacu cyangwa se umuntu wese ungurikiranye, mfite ijambo rivuga ngo Imana ije kongera kukwibuka bundi bushya. Amen, amen. Imana ije kongera kukwibuka bundi bushya. Iri jambo rero ndarivuga gutya. Imana ishimwe. Imana yibutse uwitwa Petero na Yohana. Bari bakesheje ijoro baroba, yewe bashakishije amafi garabihishe. Buriya Imana itari yakwibuka ibintu byose birakwihisha. Twongeye kubasuza mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, amahoro y'Imana nabane namwe cyane. Reka dusuze bene data muri mu Rwanda, hirya no hino ku isi abashobora kumva ururimi rwacu rw'ikinyarwanda. Reka tubabwire ngo amahoro y'Imana nabane namwe cyane. Inyuma ya kamera hari Pastor Labani, imbere ya kamera hari muvugabutumwa mukozi w'Imana, kandike kumuvuga mu kanya araje abibwire. Ariko mbere ya byose reka dusuhuze mwebwe muri hirya no hino. Reka tubabwire ngo uko wakumva bimeze kose yari ibyiringiro. Shobora kuba urwaye uri kwa muganga, shobora kuri mu bibazo bitandukanye, ariko reka tubwire ngo mbere na mbere Imana yonyine niyo buhungiro, niyo mutabazi. Niyo mpamvu rero tukubiye ngo haracyari ibyiringiro, kandi Yesu ni umurengezi n'umutabazi wawe, yiteguye kuza kubana nawe muri icyo kibazo.
reka kandi twongere dushimire abantu mwakoze subscribe, share na comment, abantu mukunda ibiganiro byacu. Reka tubashimire tubabwira ngo amahoro y'Imana akomeze kubana namwe, kandi ibyiza mutwifuriza Uwiteka ajye abibakubira inshuro nyinshi cyane, kuko kudukunda no kwiteganyiriza iyi channel ya Ndi Umukristo ni yawe rwose. Jya ufatanye yawe, uyikunde, uyisure, uyihereze bagenzi bawe nabo bumve ijambo ry'Imana, kuko ndabindi tunyuza hano ni ijambo ry'Imana no gusenga n'ubuhanuzi, Imana yacu igahabwa icyubahiro. Nguko rero nababyerekana ijya kubicisha irungu, nabazaniye wa muhungu wanyu mwakunze kenshi, mwakunze kumumbaza cyane nk'inshuti zanjye, ati turagushimira utuzane umukozi w'Imana mwiza, nawe yatangiye kujya adusengera. Basuhuze mukozi w'Imana. Haleluya, haleluya, amen, amen. Nanjye ndabasuhuje mu izina rya Yesu, kandi umugisha w'Imana ukomeze ubane n'umuntu wese uzahuje mu izina rya Yesu. Harya bababye amazina yawe. Murakoze cyane. Kuko hari abakumbise bwa mbere, yego, nawe ugomba kumenya amazina yawe. Yego, ni byiza cyane. N'ubundi nitwa Imanirakiza Jean Dodier. Yego. Kandi buriya iyo umuntu ambajije iri zina ndivuga nemye cyane kandi ndi serious. Yego. Uko byagenda kose nuko nzi neza ko Imana ikiza. Imana ishoboye gukiza uburwayi, Imana ishoboye gukiza umuntu amadeni yari amazemo igihe kirekire cyane. Imana ishoboye kongera guhereza umuntu agaciro aho yabonaga ari kwinjira mu mwanya mubi watuma kogwa n'isoni. Imana ikamukiza ibyo byose. Nongeye gusubiramo rero, ni wa undi muzi cyangwa se nawe wamenye ubwa mbere, nitwa Imanirakiza Jean Dodier. Witegure rero ko hari ibyo Imana ije kugukiza muri uyu mwanya. Amen, amen. Amen, murakoze. Yabango izina ni ryo muntu. Amen. Reka mpereza agatangazo gake, inomero z'umukozi w'Imana tuzishyiraho nyuma dusoje, kandi turagusaba gukurikira ikiganiro cyose ukacyumva ABCD kugeza ugeze ku nomero, ukazifata ugahamagara umukozi w'Imana akagusengera, akaguhanurira, akakubwira iby'umwuka abwira amatorero. Uyu rero turi hamwe n'umuhanuzi, ni umuvugabutumwa, ni umusenzi kandi mwiza. Imana yagiye imukoresha ibintu byinshi kandi by'ibitangaza. Twagiye tubona indwara zikomeye, Imana imufasha ikanyurira muri we, ndetse ibintu bikagenda neza, abantu bakagurukana amashimwe. Uwiteka Imana acikesha icyubahiro. Irakiza Jean Dodier, reka tugusabe ubanze usenge, twiragize Imana n'ikiganiro cyacu kugira ngo Umwuka Wera atuyobore. Yego, ni nabyo byiza. Reka dusenge. N'ubundi ijambo riratubwira ngo mbere na mbere abayobogwa n'umwuka abo nibo bana b'Imana. Reka dusenge rero, n'ubundi dukomeze tuyobogwe n'umwuka. Imana ikomeze dushyigikire. Amen, amen. Mana, mu izina rya Yesu turagushimye, turaguhimbaje. Uhabwe icyubahiro mubyeyi mwiza. Turagushimye ko wakomeje kubana natwe, ukaturinda imbande zose. Mana, uyu mwanya ukaba warubizi ko tuzatwicara kuri kamera, ukaba warubizi ko tuzatwicara aha. Mana data, tuvuga gukomera kwawe, izina ryawe rihabwe icyubahiro. By'umwihariko rero komeza ubane natwe. Turahagarika imbaraga zose za Satani, turirukana imbaraga kirogoya yose y'abadayimoni mu izina rya Yesu. Tugusabye Umwuka Wera, ubwenge, guhishurirwa bikomeye bikomeze bibane natwe. Uvugane n'abana bawe, uvugane n'ubwoko bwawe mu izina ryawe Yesu. Uyu mwanya turawusengeye, tuyobogwe nawe, kandi Umwuka wawe Wera w'imbaraga uboneke ku buzima bwacu. Tukweretse iki kiganiro kiyobogwe nawe, kandi cyugambiriye gukora ugikore, kuko Imana ishoboye. Njagunda kuvaho ndagutumira abantu ku busa, ahubwo tutumira hari impamvu. Udutumira hari message ushaka gutambutsa. Rero unyemerere Mana, ibyo ugambiriye ko abana bawe bumva ubibabwire kugira ngo uhabwe icyubahiro. Ndaba ari twebwe ahubwo abari wowe. Urakoze, dushigikire muri uyu mwanya, utindane natwe mu izina ryawe Yesu. Amen, amen, amen. Urakoze cyane ku bw'isengesho ryiza dusengeye, kandi na message utuzaniye tuyiteze amatwi umukozi w'Imana. Nguko nabwiye, ni umukozi w'Imana, arasizwe, Imana yamwamise ikikundiro, kandi arasenga, Imana ikumva, Imana acikesha icyubahiro. None Irakiza, karame,
umeze neza ariko meze neza Imana iraturinze rwose Yesu akomeze yamamare nanjye nayo ndabaza nga mwarimu agashati keza kumweru agasatsi wasokoje neza ndabona rwose amavuta y'Imana kuriho bya bindi ngo Yesu yari yabitubwiye Imana ishimwe amen abakunzi bacu bitegeke kuri ndi umukristo murakoze cyane ugiye kumenyesha ibanga pastor oya muri iyo gomba kubabwira ingingo z'ingenzi yego murakoze cyane cyangwa ukabwira indego ariko ukinjira muri surusi inyuma yego ariko kababwira kuri makeya Imana ishimwe cyane abakunzi bacu cyangwa se umuntu wese ungurikiranye mfite ijambo rivuga ngo Imana ije kongera kukwibuka bundi bushya. Amen, amen. Imana ije kongera kukwibuka bundi bushya. Iri jambo rero ndarivuga gutya Imana ishimwe. Imana yibutse uwitwa Petero na Yohana. Bari bakesheje ijoro baroba, yewe bashakishije amafi garabihishe. Yego. Bura Imana itari yakwibuka ibintu byose birakwihisha. Ugacuruza ibunaka bikanga, ukubaka urugo rugasenyuka ibintu bikanga, ariko iyo ikwibutse ndago wirigwa ukora ibintu by'imbaraga, ibintu byose birikora. Mwene data ngurikiranye nguzana ijambo rivanga Imana ije kongera kukwibuka bundi bushya. Aha, urakoze cyane udakomeza kuvuga kandi ikiganiro kigikomeje. Reka tuganire ku iyo ndego uvuga ngo Imana ikongera kwibuka bundi bushya, ariko nanjye nongeramo ibindi bintu bibiri. Icyambere kiravuga ngo ni iki wakora, ni buhe buryo wakoresha mu masengesho ugasubizwa vuba. Kuko hano turafite abantu batagangaye baheze mu butayu, nirihe banga wakoresha kugira ngo usenge usubizwe vuba. Nono icya kabiri turaganira ku isezerano, icyo urivugaho isezerano ni iki, yuno isezerano abagomba kwitwara gute. Utwo tuntu tubiri nitwo tugiye kuganiraho, nurangiza tugeze ijambo ry'Imana na message yacu muhanuze, ubundi dusoze dutahe, Imana yacu ihabwe cyubahiro. None mukozi w'Imana, karame, nirihe banga umuntu yakoresha ngo asenge vuba byihute? Yego. Nubundi murakoze cyane. Turata twibuka igihe Petero yari yafashwe n'umugabo witwa Herode. Petero baramufasha amushira mu nzu y'imbohe. Bamaze kumushira mu nzu y'imbohe ng'iryo joro Herode yararamwica. Yego. Yararapfa iryo joro. Ariko ikintu kiza gikomeye, abantu bagira umwete wo kwibuka ko Petero yagize ibihe byiza byo kubana n'Imana. Bumvishe iyo nguru bafata umwanya wo gusengera Petero. Rero ikintu gituma isezerano ryihuta, iby'Imana yavuganye n'umuntu bigasohora vuba cyane, hari ijambo ritubwira ngo kubagarira icyo bita iki, amasezerano. Hari igihe Imana ivugana n'umuntu ikamubwira ibintu izakora, ikavugana nawe mu bintu byiza yarahagazemo ari gusenga. Noneho bikaba ngombwa ko atongera gufata wa mwanya wo gukomeza gusenga. Bituma akeshi rimwe na rimwe ibyiwe bitinda, kuko Imana yavuganye nawe ariko ndiyakomeza umwanya wo gukomeza gusenga. Rero narinjatse kubwira abantu bose bangurikiranye, cyangwa se nawe ko warumbajije ngo ni iki gituma isezerano gihuta, ibyo umuntu yasengeye bigasohora vuba. Ndakindi ni ugukomeza kuba mu mbaraga z'amasengesho. Iyo ukomeje kuba mu mbaraga z'amasengesho, ubu uri kubagara icyo bita isezerano. Yego. Mbese ubameze nka wundi umuntu uhinga agahinga imyaka ariko akajya kuyibagara kugira ngo ya myaka kajya arajya kuhirira, agashishira ubutaka, akabukorakorera. Yego. Yiriya myaka iyo uri kuyikorera buri kanya uyirinda ibyonyi byatuma yiriya myaka yangirika. Yego. Noneho ni ikibazo, hari abantu Imana ivugana nabo bagaheruka icyo gihe bavugana n'Imana, ariko ibihe byo gusenga bagahita babigabanya, bagacogura ndi bakomeze gushyiramo imbaraga ngo basenge babagare icyo bita iki, isezerano. Ndakindi rero ngewe ko mbyumva, ndakindi cyatuma isezerano ry'umuntu ridasohora nuko Imana ivugana nawe ariko ndakomeze ngaribagarire ngarisengere. Yego, yego. Ariko iyo akomeje kurisengera paka iby'Imana yamuvuzeho birasohora. Murakoze cyane, mushira imbaraga mu gusenga, iby'Imana yabavuganye namwe bizasohora. Dongo bashira imbaraga mu gusenga. Yego.
bihane cyane bace bugufi cyane rwose, bongere bagirire Imana haleluya, icyizere. Ndakabuza ijambo Imana yavuze irarikurikirana ikarisohoza. amen, Imana ishimwe cyane. amen. None reka ngo baze ikintu cya kabiri, yego, isezerano. Buriya hari abantu bibaza ku masezerano. Isezerano ni iki? Udufashe ubwire abakunzi bacu, isezerano ni iki? Dusezeranywa habaye iki? Ni iki gituma duhabwa amasezerano? Ese ni bande bahabwa amasezerano? yego, murakoze cyane. N'ubundi warumbajije ngo isezerano ni iki? Yego. Uruhande rumwe buriya kugira ngo tugiye mu buryo busanzwe, iyo wowe washatse urugo nanjye nashatse urugo, yego, iyo umukobwa muhuye aragukunda nawe ukagira gute ukamukunda, yes. ariko buriya umukobwa ndi yagukunda sanze uri mu bibi, yego, uyu mukobwa buriya ngo uyu mwanya ushobora kuba agakunda umuntu ari umusore ari umukobwa akamukunda, ariko nyuma akazamwumvaho imico mibi, akazamwumva wenda urugero ni umujura. Ikintu cya kabiri, wenda mu by'ukuri ashobora kuba agendera mu nzira zitari nziza, uyu mukobwa akacyangira uyu musore. Ariko iyo uyu mukobwa ahuye n'uyu musore bagakundana bahuriye mu bintu byiza, uko byagenda kose uyu musore cyangwa wiwe, bivuze rero Imana natwe rero no twe tugiye kugira ngo isezerano niki. Yego. Isezerano ni kwa kundi ubaho hari ibintu mu by'ukuri wowe wifuza, ukavanga urugero wenda hakaba hari ahantu ukavanga wenda ushaka ngo gushinga urugo, Imana ikabigusezera bani nubwo bimeze gutya nzakubakira urugo, kandi urugo nzakubakira ruzaba rurimo amahoro, cyangwa se wenda nzakugira neza nzaguha amafaranga, cyangwa se hari ibintu nzakuko. Mbese isezerano ni ikintu Imana ivuga ku muntu ariko ikagikurikirana paka kigize gute kisohoye. Ariko iryo sezerano uko mbere twabivuze rikomeza kubagarirwa. Ikintu Imana yavuganye nawe ikakikubwira uri mu masengesho, unagomba kukirindisha imbaraga z'amasengesho kugira ngo ujya sezerano Imana ikuvuze rigire gute risohore. Isezerano rero ni ikintu kiba kizaza mu gihe kizaza, ariko wowe ukaba warutakize Imana ikakikubwiraho. Rero iryo ni isezerano Imana ibigiranye nawe. Ariko ikibazo hari ng'abakobwa Imana ibwira ngo nzabakorera ubukwe, bikarangira bahuye ng'umusore bahura agahita amusaba icyo bita ngo ni avansi, nibyo twita akaba ama icyo bita avansi. Iyo vansi rero uri umukobwa iyo uyitanze utegereza rya sezerano ry'ubukwe ukaribura, kuko ukiyemo iki isezerano. Isezerano rirabagarirwa. Rero hari ibindi Imana igenda ivugana, urugero ngaye pastor Imana ikavuga nawe ngo nzakora ibi, nzakora ibi. Bya bindi rero yaza kubikora igasanga utakiri muri wa mwanya neza, kuko yari yakubonye ibihe byiza by'imbaraga z'amasengesho. Noneho gategereza iryo sezerano byakubwiye ukabibura, ariko ndabwo ari uko Imana itakora icyo yavuganye nawe, ahubwo si aho yavuganiye nawe uracyahagaze. Yavuganye nawe uri mu bihe byiza by'amasengesho, ndabya Imana iri kukubonaho, ndabiba Imana iri kukubonaho. None igeze igihe cyo kuza kugusubiza, isanze warigire mu buraya, isanze warugiriye mu bunywi bw'inzoga, isanze warugire mu bikozi bw'ibibi, ibyo urategereza ukagira gute ukabibura, kuko Imana ibishaka ngize isubize icyo yavuganye nawe urimo ibya bihe byiza. Pastor rero isezerano nicyo nge ndivugaho. Imana isezeranya abantu, ariko rimwe na rimwe yaza gukora ibyo yavuganye nabo ikagira gute ikabashaka ikababura, kubera ko bamwe bakatiye mu nzira zitari nziza bajya mu bintu Imana itabashakagamo. Guma mu Imana asezeranye nawe. Yego, ngo barizimwe akaba. Amen. Ng'umuntu warinze ubusugi bwe, yego, cyangwa se akarinda ubwari bwiwe, yego, akazamuka imisozi agakiranuka, dongo iyo rwose pendazo yatanze, ariko ugasanga yabaye ngo koreyo mu butayu. Uyu muntu twamubwira iki? Murakoze cyane. Twamubwira iki? Yego, icyo twavuga n'ubundi ngo ku muntu ngo barahari, hariho abantu bitwaye neza, yego, akarindira akavana uko biri kose, nanjye nzarindira paka Imana yamvuzeho. Yes. Abo rero si uko nabi Imana yabibagiwe,
ahubwo pastor icyo mpamya ko Imana yaretse abisiraheli bababazwa imyaka 400 bari mu butayu, barihangana barakomeza bagira gute, barasenga, ariko igihe kigeze gutaka kwabo kurazamuka. Haleluya, amen. Iyo umuntu yihanganye agategereza akarindira icyo Imana yavuganye nawe, Imana binarangira isubije isezerano rye. Rero narinjatse kubwira aba bantu nabo bitwaye neza, Imana yavuganye nabo bakomeza kwitwara neza, bakomeze barindire. Amen. Igihe cyahumazemo igihe utari wajya mu bisubizo byawe, suko Imana yakwibagiwe, ni naryo jambo mbazaniye. Yego, ndabwo ari uko Imana yakwibagiwe, suko n'abandi bose badasubizwa, suko ari uko bagiye mu byaha. Oya, ahubwo hari igihe Imana ikureka ahantu kugira ikomeze ipima ibiro byawe, impamvu zayo. Yego, ibiro byawe n'ibindi nibyo ukomeza kwihanganira icyo Imana yavuganye nawe, paka kukigira gute, kugisohora ukajya mu masezerano yawe. Narimbabwiye rero ushobora kungurikirana koko wowe waririnze ibintu byo kujya mu byaha, ukakomeza kurindira isezerano y'icyo Imana yavuganye nawe. Ndakabuze, komeza urindire, ejo cyangwa ejo bundi cyangwa n'uyu mwanya Imana yagushira mu masezerano yawe, nawe ukabona gukomera kw'Imana. Ndaga Imana kwibagiwe, ahubwo hari ibintu Imana yabaye ikuretsemo kugira ngo byange bikunde ikomeze ibone kwihangana kwawe. Yobu yakomeje kwihangana, ariko birangira Imana inakoze icyo yamuvuzeho. Nawe rero Imana icyo yavuganye nawe humura kizasohora. Yego, murakoze cyane. Yarakiza. Rero ndatugana ku musozo ngo twumve ijambo ry'Imana. Yego, murakoze. Herukana twambukanye umupaka tujya i Buganda. Amen. Hari ahantu wahabonye gute? Mbega kubona hari ahantu ndabizi n'ubwa mbere wari uhageze. Yego, wahabonye gute? Abantu se baguhamagaye, abantu b'inshuti zacu, nihe message wahakuye wasangije abagenzi bacu? Amen, murakoze cyane. Ngeze hariya ahantu kuri wa musozi wo muri Uganda. Yego, icyambere nanejejwe no kubona uriya musaraba. Naranezerewe cyane. Kandi unabyibuke mbageze nahise mbaririmba indirimbo ivuga ngo ndashima umusaraba, ndashima ya mfa nziza. Imana ishimwe. Yego, ngwariko cyane cyane ndashima umwami Yesu. Urakoze cyane. Rero umva, umusaraba mwiza niho mundabonera abagabo batatu bakamuhumuriza. Ndashima umusaraba wa Yesu, ndashima ya mva nziza, ariko cyane cyane ndashima umwami Yesu. Amen. Murakoze cyane. Buriya iyi ndirimbo iramfasha. Umuntu ashima umuntu wamugabiye inga, umuntu arashima umuntu wamukoreye ibindi bintu bitandukanye, ariko turashima Kristo. Amen. Wagiye ku musaraba twebwe tukabamburwa. Amen. Rero ngeze hariya muri Uganda natekereje ku musaraba cyane. Amen. Ndekereje uburyo ari nge wari gupfa, ndekereza uburyo ari we pastor wari gupfa rura rupfu, ariko Yesu akazamuka ku musaraba kubera ngewe, kubw'ibyaha byanjye, kubw'ibyaha by'abandi, ajya ku musaraba. Niyo mpamvu rero dushimira Kristo. Hashimwe Yesu. Yarakoze cyane. Yarakoze. Kristo warakoze. Yarakoze. Niyo mpamvu kugeza ubu ndacyo waba. Yesu yazamutse ku musaraba kubw'ibyaha byanjye. N'uyu munsi Yesu, amaraso ya Yesu niyo agenda turinda uko bukeye n'uko bwije. Imana ikakurengera aho wari guhura n'impanuka ugapfa, Imana ikakurinda kubw'aya maraso ndupfe. Aho wari ugwaye ugeze igihe cy'ibyaha bigiye kurangira, Yesu akongera akibuka amaraso yamenye ku musaraba, akavuga ngo ongera ubeho. Etaya mando ya firekere, reka tuhave. Ariko Kristo aravuze ngo wowe ngurikiranye ongera ubeho. Amen, amen. Rero naranezerewe cyane, numva ndishimye n'uyu mwanya n'amavuta
n'amavuta mfite n'imbaraga ndi kumva mfite ngiva hariya numvisha hari izindi imbaraga. Mbega buri ugarutse guhanura. Ni nayo mpamvu bwiye abantu bari aha hantu bazadukurikirana ngo uyu mwanya hari ibintu Yesu agiye kongera kubohora kuko ageze ku musaraba hari ibyabohotse. N'ubundi rero hari ibintu Yesu agiye kongera kubohora mu kazi kawe, hari ibintu Yesu agiye kongera kubohora ku bakobwa, hari ibintu Yesu agiye kongera kubohora amadeni, abafite amadeni babona byarakomeye, naho muhumure Yesu agiye kuhabohora. Murakoze cyane, naranezerewe hariya ngo kwari ubimbwiye, kandi n'uyu mwanya hari izindi mbaraga ndi kumva bitewe nuko navuye hano. Imana ishimwe, narakubonye umunyamavuta, ari umwana mwiza, Imana ikoresha cyane, kandi humura nutagwa isari, Imana izakugororera. Hari ahandi turi guteganya kujya mu kwa 7, ariko ho birahenze bisaba ibihumbi 100. Ni Kampala kuri Monteni. Imana irashoboye, ariko Imana ifite byose. Yemye abantu mutwumva badukunda, umukozi w'Imana tuzajyana. Bwe rero hari uko wabikora nawe akabona agatike tukazagendana, Imana igahabwa icyubahiro. Ubwo rero nanirakiza tumaze kuganira, tuganiza abakunzi bacu. Reka twongere tubibutse gukora subscribe, share na comment, kandi ugasangiza abantu bacu ibiganiro byacu, bityo nawe uzaba udufashije gukorera Imana. Reka rero tukwakire umwanya w'ijambo ry'Imana, ni namwo uratambukiriza mu za message mu minota yindi 10 yonyine. Amen. Murakoze cyane. Saba rwose. Amen. Murakoze cyane, n'ubundi numvaga cyane hariho ndaka kwerekeza cyane. Yego. Buriya Imana ibifite ikigambiriye ku buzima bw'abantu bose badukurikiranye. N'ubundi rero reka dusome Yesaya ibice 49. Noneho turaza gusoma umurongo wa 14 na 15. Yesaya ibice 49, umutwe w'amagambo uri kutubwira ngo umucunguzi w'Abisirayeli n'uw'abisi bose. 14 hatubwiye ngo iki? 14 aratubwiye ngo ariko Siyoni aravuze ati Yehova yarantaye, Uwiteka yaranyibagiwe. 15 haratubwiye ngo mbese umugore yakwibagirwa umwana yonsa, ndababarire uwo yibyariye. Icyakora bo babasha kwibagirwa, ariko nge sinzakwibagirwa. Haleluya. Reka nsubire mu murongo wa 15 kuko wamfashije cyane. Ariho Imana iri kuvugana n'abantu bose bangurikiranye ngo ndaga Imana izakwibagirwa. Reka twongere tuhasome. Yesaya 49 n'umurongo wa 14 na 15, ariko twasubiramo uyu wa 15 gusa kugira ngo wumve ikimana ikuvuzeho wowe ngurikiranye. Haratubwiye ngo mbese umugore yakibagirwa umwana yonsa, ndababarire uwo yibyariye. Icyakora bo babasha kwibagirwa, ariko nge sinzakwibagirwa. Imana ishimwe. Bakristo bene data, shuti zacu dukunda twemera cyane, nguhanuriye muri iri jambo. Imana ndizakwibagirwa. Ndakiriye mu izina ryayo. Imana ndizakwibagirwa mukobwa. Wabona ko ibintu bicitse, ukabona ko ibintu binaniranye bitewe n'imyaka umaze uri gusenga, ariko nguzaniye ijambo rivuga ngo Imana irakwibutse. Iri ni ijambo Imana ivuganye natwe. Imana ivuganye natwe muri iri jambo. Imana iranyibutse. Nawe unyumvise, kora ku mutima wawe ngo nanjye Imana iranyibutse. Imana irakwibutse mu bibazo wari ufite. Etaya mando asire kere tokere asika. Imana irakwibutse muri byo byari bikubabaje. Umaze iminsi wibaza ngo ubutabazi buzava he. Umaze iminsi wibaza imibereho yawe, ukabona mu kazi ibintu bimwe na bimwe biri kwanga, ukabona ku bana bawe, ukabona nibo bari guhora bagwara bya buri kanya, ukabona uburyo uzatabarwa, wibaza hari ibintu wari ufite biragenda mu buryo utazi, ariko Imana izanye ijambo rivangira kwibutse. Imana irakwibutse. Ibyari bikukwiza ntago mbizi, ariko Imana iravuze ngo irakwibutse. Ibyari bikugoye ntago mbizi, ariko Imana iravuze ngo irakwibutse. Ibyo biguhangayikishije, hari umurindi yari indirimbo numva irambashije,
aririmba ngo Yeriko Yeriko we nzakubona uridutse, Yeriko Yeriko we nzakubona uridutse. Hari ibintu Imana igiye kuza kuritura ku buzima bwawe, hari ibintu ubonaga byari bimeze nk'imisozi byatuma udatambuka ngo ujye mu masezerano yawe, nguko pastor bitubwiye ubwa mbere. Hari ibintu bishobora kuba warebaga bigatuma utajya mu masezerano yawe, ariko Imana iravuze ngo irakwibutse. Ku bugwayi bwawe Imana irakwibutse, ku madeni wabonaga ubujya azishyurwa ariko ikibazo Imana iravuze ngo irakwibutse. Wari umaze igihe ubona ibintu by'akazi byarahagaze, Imana irakwibutse. Wari umaze igihe ureba ukabona ndanzira z'ibisubizo kuri wowe, ariko noneho Imana iravuze ngo irakwibutse. Etaye mando asire kwere tokera sika. Ijambo ryatubwiye ngo umubyeyi yabyara umwana akamwibagirwa. Tujya tubibona ukabona umuntu afite umwana agatwita, yamara gutwita ari ng'umukobwa agafata umwana akamujugunya, etaya akibagirwa uwo mwana w'Imana iba yaramuhaye. Tujya tubibona ukagira abantu bakaba inshuti zawe, mugafatikanya ukabagira neza, ukabafasha mu bintu byose bishoboka, yewe ugafata n'amafaranga yawe ukayabatanga aho bafasha. Tujya tubibona, ariko byagera igihe bakakwibagirwa. Tujya tubibona umuntu akafata umuntu we akamugira ngo umwana we, akamukorera buri kimwe cyose, ariko byagera igihe akibaga ibyo wamukoreye. Iri jambo riratubwiye ngo umubyeyi we byashoboka ko yakibagirwa umwana yongeje. Ijambo riratubwiye ko umuntu yakwibagirwa waramugiriye neza. Etaya mando asire klere. Ibyo byose birashoboka, ariko hepfo aratubwiye ngo ariko Imana yo ndabwo izakwibagirwa. Amen. Ndabwo Imana izakwibagirwa. Humuri byari biri kukuriza, Imana iravuze ngo irakwibutse. Amen. Humuri byari bikugoye, Imana iravuze ngo irakwibutse. Amen. Humura, humura. Amen. Ndongera ndakubwiye ngo humura. Iki ni Imana ikujyanye mu bisubizo byawe. Hallelujah. Iki ni Imana ije gukemura ibyawe byananiranye. Iki ni Imana ije guhindura ubuzima bwawe. Umaze iminsi ureba epfo na haruguru, ugashaka ibyakurengera ukabibura, ariko nguzana ijambo rivuga ngo none Imana irakwibutse. Emitaya mando asire kere tokera sika. Iki ni Imana izanye ubundi butabazi bushya ku buzima bwawe. Iki ni igihe wari umaze iminsi wibaza. Ijambo ryatubwiye ngo Imana irakwibutse. Imana yibutse ibiri kukuriza, Imana yibutse ibikugoye, Imana yibutse ibyari byaragutesheje agaciro aho uri, Imana yibutse ibyatumaga wowe urira mu mutima wawe. Imana yavuze ngo irakwibutse. Nawe Imana ije kugukuraho ibintu byari bikubangamiye. Iki ni igihe Imana izanye ubutabazi kuri wowe. Uyu murongo 15 watubwiye ngo mbese umugore yakwibagirwa umwana yonza, ndababarire uwo yibyariye. Icyakora bo babasha kwibagirwa, ariko nge sinzakwibagirwa. Amen. Umaze iminsi ubona ko hari abantu bakwibagiwe, ariko Imana yavuze ngo ndizakwibagirwa. Umaze iminsi ubona ko hari ibintu byinshi cyane, Imana irakurengeye. Enitaya mando asire. Umaze iminsi wumva ukuribwa mu maguru, niwumva iyi video uzafate kuri ayo maguru, kuko nawe Imana irakwibutse iragukijije. Pele wa etaya, hari abantu Imana yibutse mu bitaro bigiye bitandukanye, Imana nabirabakijije. Enitaya mando asire klere tokera sika. Imana etaya irakwibutse. Umaze iminsi ushaka visa zikujyana mu bihugu bigiye bitandukanye, etaya warashakishije biranga, irakwibutse nawe ngo akirizo visa irazigusinyiye. Pele wa enitaya mando asire klere tokera sika. Imana hari abantu yongeye kwibuka. Imana hari abantu ikuye mu byaha, mu bintu etaya mando asire ibyaha kubyikuramo byarabananiye, Imana irabibutse ije kubibakuramo. Enitaya Imana yongeye kuba kandi gakiza. Pele wa etaya, wowe mubyeyi umaze iminsi ureba abana bawe ukabona bari kujya mu bintu bibi by'ibiyobyabwenge, ubona bajya mu bintu byo kunywa inzoga n'ubusinzi n'ibindi byose, wowe warigwaniriye biranga, Imana yavuze ngo irakwibutse. Imana abo bane bakuye muri ibyo bintu bisa n'ibikubangamiye, nabo irabibutse, irakwibutse mubyeyi. Imana itukuye bano bana bawe ahantu bari bari, Imana nayo
we irakwibutse igwanaguye marira umaze imisi wibaza uburyo abana bawe etaya mando asire grere bameze. Imana iravuze ngo nabiratabaye pele wa enitaya mando asire grere tokera sika. Imana ivuganye nawe ungurikiranye ngo pele wa etaya mando asire grere akirunde mugisha Imana isize mu biganza byawe. Pele wa etaya Imana irakugwaniriye, enitaya mu kazi kawe Imana iraguhagarariye. Pele wa enitaya mando asire grere Imana iravuze wowe umaze imisi nawe wibaza etaya uburyo uzabona akazi, uburyo uzabona icyo gukora. Imana ikuremeye akazi, humura. Pele wa hari abantu bacuruza ugacuruza ukabona ibintu byawe ari ibintu bihoze ari ibihombo byinjira mu bihombo gusa. Imana iravuze ngo ikuyemo imbaraga mbi ya Satani, akira etaya ma umugisha. Imana ngiye gushira muri ibyo bintu ucuruza, ntago mbizi ariko ibyo ucuruza ni wowe bizi, ariko Kristo aravuze ngo abishize mu ndi mugisha. Pele wa etaya aho na Imana irakwibutse enitaya mando asire kere tokera sika. Ndabwira abantu mwese uko mungurikiranye, Imana iravuze ngo irabibutse. Ndagonzi ibyo etaya mando asire wibazaga mu mutima wawe ngo bimeze bite, gusa kimwe wumve ko Kristo tavuze ngo arakwibutse. Enitaya mando asire kere hari cyabikozeho. Pele Kristo aravuze ngo ndaza kwibagirwa. Enitaya mando asire aravuze ngo muri ibyo byari bikuremereye umutima ndabwo azakwibagirwa. Kristo hari cyaje kubikoraho. Pele wa akira ubutabazi, enitaya akira kurengerwa n'Imana, enitaya akira ubundi buzima Imana iguhaye. Pele wa tokera sika etaya mando asire klere iravuganye nawe ngo ungurikiranye ngo etaya mando asire klere ishutse umugisha ku buzima bwawe n'umuryango wawe. Amena amena amen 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 amen. Imana uyu ni umuhanuzi nk'uko mwabyumvise mu ndimi kandi nyinshi, kandi kumukurikira ni umugisha, ni ukuri. wizere umwikonegiteho. Ndabwo twaganiye byinshi, ni umunyamasengesho. Imana ijya imukoresha ibintu byinshi, indwara zigakira. Ni ukuri Imana ijya imukoresha ibintu bitandukanye, ndabizi neza ndi umugabo wo kubihamya. Kandi niyo ubaye maso ubuhanuzi aguhanuriye busohora vuba. Bwe rero urakoze cyane ku bwa message uhaye abantu b'Imana. None tudatenze reka ngusabe ubahereza akanimero. Birashoboka ko warobwa kwionera imbogisi kagutelefona mu gasenga by'umwihariko. Tanga akanimero kawe. Yego murakoze cyane rwose, nta kibazo. Reka dutange nomero. Nomero yanjye ni 078 60 yego 32 50 yego 2. Ndasubiramo 078 60 32 50 2. Iyo ni nomero iboneka no kuri WhatsApp. Natwe tuhari rwose. Iby'Imana duhamagare mu gihe gisa n'iki no kubasengera. Amen. Ni karibu rwose tuzajya tubasengera igihe cyose turahari ngo dukore umurimo w'Imana. Murakoze cyane. Ngo dusengere musengesho rigufi tunasoze. Yego reka dusenge. Mana turagushimye nibyo Kristo kubwira ijambo tuvugiye aha kuri kamera. Umuntu wese uzajyumva Mana azumve ko hari icyo umuremeye byawe Yesu, ibyifuzo by'abantu bose bakurikiranye iyi video. Unyemerere Mana ibyifuzo by'abakobwa ubyumve, ibyifuzo by'abasore ubyumve, ibyifuzo by'abagabo ubyumve, ibyifuzo by'ababyeyi ubyumve. Buri wese Mana data icyagukeneyeho umugirire neza. Umuntu wese unyumvishe umuhereze icyo umutima we ushaka. Amen. Uremere urundi buzima. Bazaduhamagara batubwire ngo twateze amatwi ijambo ariko hari icyo twumvishe. Amen. Natwe tuzagushima Mana. Rengera umuntu wese ungurikiranye, by'umwihariko Mana umuntu wese wumvishira ijambo uzagira icyo umuremera. Uzagira ubundi butabazi, umugirire neza abone ubundi butabazi kuri we. Mana abakobwa bazakubone, ababyeyi bakubone, abagabo, abasore, buri muntu wese ndamusengeye azabone ibintu Mana data by'imbinduka kubwira ijambo. Kimwe utubwiye, uratubwiye ngo urabibutse kandi ngo nduzabibagirwa. Amen. Birashoboka ko hari umuntu wari umaze iminsi abona ko hari ibyo wavuganye nawe bimaze igihe abona ko bitari kujya mu bikorwa nguko bikwiriye.
ibyo ubisohoze kuko uvuze ngo uramwibutse. Wibuka abakobwa, wibuka abagabo, wibuka abasore, wibuke buri muntu wese udukurikiranye abone neza, abone gukomera kwawe. Pele wa enitaya mando asiregere ati Imana bahaye umugisha. Haleluya. Pele wa tokeri asika etaya mando asiregere ibyo byari biri kukuriza Imana iravuze ngo iguhanaguye amarira. Amen. Enitaya mando asiregere urugamba rwawe Imana irarukugwaniriye. Amen. Pele wa etaya mando asiregere Imana iravuze ngo wabonaga ugeze igihe cyo kuba etaye ugiye gukogwa n'isoni mu muryango wawe no muri karitsiye naho utuye. Imana iravuze ngira ku etaya hari ibindi byishimo Imana ikuremeye ku buzima bwawe n'umuryango wawe. Amena. Imana ishimwe. Imana turacyari kugushima, uhabye icyubahiro. Uzakomeze urengere abana bawe, urengere ubwoko bwawe, urengere mu izina ryawe Yesu. Umuntu wese uzakurikirana iyi kamera n'irivuga butumwa azabone neza yawe, abone gukomera kwawe, kandi buri wese azabone umugisha kugira izina ryawe rihabwe icyubahiro. Urakoze kuri Imana yitamururiye abantu bose, kandi hari imbindi kuzanye ku muntu wese ukurikiranye iyi video mu izina ryawe Yesu. Amen. Urakoze mukozi w'Imana.